none se sweetheart iyo urebye ikibazo none ikibazo ari abakobwa cyangwa ikibazo ni abahungu ikibazo nge ukuntu mbibona akenshi simvuze ko abakobwa ari beza pe ibyo simbihamije harimo ababi harimo nabeza ariko la majority abagabo nibo babera abakobwa babi kuko abagabo benshi bahunga inshingano cyane se abagabo bacu mwakijijwe umugabo utwite nta n'ikintu mwavugana sibyo umwana n'umwana ukiri muto umwana ugikeneye pampa ugikeneye nta kintu mvugana reka reka nta mugabo wanjye akiyo yamaze gukura muraho neza ikazi muri single mother vibe turagaruka mu kanya n'umutumirwa wacu ikaze nanone muri single mother vibe turi kumwe n'umutumirwa wacu reka dutangira twibwira amazina ye n'icyakora tugwaye ikaze muri single mother vibe murakoze yego nitwa Nyirumwami Françoise bakwita Fanny ntakimura okay amakuru umukuru ni meza nta y'iminsi ya corona biragaragara ukaba uri umumama ndi umumama w'abana batatu okay uri umusingo mada yego muri single mother vibe tuganira n'abasingo mothers tugasangiza n'experience mu rwego rwo kugira ngo abana bato bumvireho bakuremo icyo bashobora kwirinda twe twahuye nacyo kikadutera kwitsanga muri ibyo bintu cyangwa se hari ikindi kibazo cyugarije igihugu cyacu aho usanga abana bato batwara inda za hato na hato zitateganyijwe aho baba baca baboneza urubyaro abana bato bakarwongera nanone tugana n'abasingo dad cyangwa se wenda b'abagabo batera inda abagabo ngo inshingano yes muri single mother vibe ni single mother vibe nyine ni waba aba single mothers ni handi tubahokera turuhukira so rero ndashaka kumenya amakuru yawe esike umenya kutwita umunsi wa mbere byari ryari wabimenye gute se waripimye na test de grossesse cyangwa wagiye kwa muganga usanga ujya kumubyeyi urakoze umenya ko nkwite bwa mbere nari umunyeshuri yego nigaga mu Ruhengeri mwezi yego hari nk'umukwa munani n'umukwa cyenda gutyo twari turi mu gihembwe cyane ntangira kuzajya numva nsinzira mu ishuri numva nta mbaraga mfite numva nsinzira nza kugira ubwoba njya kwa muganga nuko namenye ko ntwite umunsi namenye ko ntwite ni wo munsi nariza amarira menshi mu buzima bwanjye ntararira ko numvaga uko byagenda kose iy'isi ndangiriye wumva isi ni ntoya najya no ku ishuri nkabona abantu bose babimenye nkabona abantu bose barabizi bikanca intege ariko ndavuga reka basi nihangane nigaga mu wa gatanu icyo gihe reka nihangane wenda uyu mwaka urangire umwaka urarangira w'amashuri tujya muri vakanse ndakomeza ndabihisha no mu rugo sinabivuga n'umugabo wari wanteye inda naramubwiye ahita ambwira ati reka ati ndabizi ijana ku ijana ariko ntuzambwira ikintu na kimwe wamubwiye ninde wabwiye bwa mbere ko utwite ni baby daddy ego niwe nabwiye bwa mbere ko ntwite ahita ambwira ngo none ngo utwite inda yande mwarakundanaga hashize n'igihe namubwira ntwite inda yande wose uri kumva ari inda wumva ngo niyo nabimenya ngo ijana ku ijana ngo rwose mwumva ngo njye nta bushobozi ngo nta umva nyine ambwira ukuntu nta bushobozi na buke afite ntabwo oke ndagenda mba mu rugo ntwite muri grande vacance mu gihembwe cya mbere cyo kujya mu wa ngiye ubwo nari ngiye mu wa gatandatu secondaire mpita nsubira ku ishuri bampa minervale nsubira ku ishuri ariko mpita nsaba kwiga ndi externe none se ntabwo wabonaga ko inda yakoze ibyibuze urumva reka narayihishaga noneho nari gatoya nanutse icyo gihe mu rugo hari umukobwa wahabaga ari nk'umukozi wo mu rugo niwe wigeze kubwira mama ngo buriya ngo urabona ngo Fanny badatwite niba hari umunsi natukanye n'uwo munsi ndamutuka ndamubwira njye ntwite ndakwiyamye ndanarira bagangwaje ngo ndebye amabere yawe mba mbona utwite ndarira cyane mba we muri kumbeshyira ndababara nyine ndibabaza ariko nyine nari mbizi noneho
nzagusubira ku ishuri nyine mu gihembwe cyakuru cya mbere mitansaba kwiga ndi externe nzayaniga ndi externe igihembwe cya mbere kirangiye nibwo nabivuze mu rugo naburaga igihe gito cyane ngo mbyara ko mu rugo ni kure no mu ruhengeri ntabwo bajyaga baza kunsura ku ishuri rero ibyo urumva byambereye iturufu kujya mbashe kubijisha neza then njya igihembwe cya mbere kirangiye kwa kundi tujya muri vacances z'icyunamo njye nanga gutaha mpamagara mama ndamubwira ati mama ntabwo nzaza mu rugo kubera iki kubera ko njyewe mfite ikibazo kinkomere cyatuma ntagera mu rugo ikihe kibazo mpita nkurika ndamubwira ati ndatwite aticecekere nta muntu umeze utya urira niko yanshubije icecekere nta muntu utwiturira telefone ndarira ndarira mbese ubuzima bwanjye mu gihe cyo gutwita bwaramarira gusa kuko numvaga agahinda mu mutima nkibaza ukuntu ibyanjye byose bise birangira ako kanya nkibaza ukuntu narushye ngo ndi kwiga nkumva ukuntu bise birangiriraho nkumva minervare mu rugo batanze akenshi usanga tunavuka mu miryango idakomeye ari imiryango iciriritse isanzwe nibaza ukuntu byabagoraga kugira ngo nige nkumva noneho ndabatengushye then icyo gihe muri iyo periode nkanga gufata telefone nkuraho telefone mama kampamagara bigeze aza kubona telefone y'ahantu ku mukecuru nabaga nuzo umukecuru waga warakodesheje ehandi watahaga ntabwo nari nkodesheje njyewe ni mba mu ruhengeri narabyinaga taradisiyoneri mbyinana n'umukobwa waho ngaho tuba inshuti tubaye inshuti icyo gihe niwe nawe ari mu bantu nka bane bwa mbere nabwiye ko ntwite arambwira ati mamwe ngiye kugaruka ku ishuri ariko sinzi ukuntu nzabyenda sinzi ko nzabasha kumurentera atuzaze wibere mu rugo nta kibazo uwo mukecuru mama we aranyakira pe aranyakira nkazajya niga mpataha nuko aza mama rero aza kubona nimero z'aho hantu akazajya bahamagara akabwira ati nimutwingingire atahagaruke mu rugo nta kibazo ariko njye nkumva ninsubira yari ukunyica nta yandi mahitamo nkumva nyine gusubira mu rugo byo ni ikindi kibazo ndangije vakanse zirarangira dutangira igihembwe cya kabiri ku itariki eshanu icyo gihe ni 2013 ku itariki eshanu z'ukwa gatanu nagombaga kuva i Musanze ngataha noneho ari nabwo batangiye gususha bita ndwara sinasusha mpita ndwara kandi igihembwe cya mbere nari nkize nari ndi n'umuhanga ku ishuri nuko wenda amabirite ntayazanye ariko nari umuhanga cyane mu ishuri icyo gihe sinasusha ndarwara noneho biba ngombwa ko ntaha natashye ku itariki 8 icyo gihe ndabyibuka umuhanda uva mu ruhengeri Kigali wari wanacitse ndarindira ntaha ku itariki 8 natashye ku itariki 8 ku itariki 29 ndabyara mbyara umwana w'umuhungu tuba aho ngaho mu rugo nyuma nibwo nongeye kuza gushaka umugabo mbere utararenga aho ngaho ukiyumva ndabwo ukibyara ubaye umumama ukiba umwana wawe wiyumvise gute nkundaga agahinsha agahumura neza cyane numvaga ibyo ntabwo nzi ukuntu nabisobanura mu mutima numvaga nishimye mu mutima numvaga mu mutima wanjye hakeye wagerageje ka gahinda kose wagize kabisa numvaga nta nubwo nkibitekereza numvaga ntewe ishema nuko mfite umwana none se uribarutse ubaye umubyeyi kandi watubwiye ko umubyeyi w'abana batatu kandi uri single mother waje kongera kubyara gute wakoze ubukwe oya ntabwo nakoze ubukwe naje gushaka umugabo nyuma y'icyo gihe 2015 naje gushaka n'umugabo turabana turanabyara tubyara umwana w'umukobwa yitwa Tesi ubu ngubu afite hagati y'imyaka yagenda kugira imyaka 5 nyuma yaho nza gutandukana nawe dutandukana Tesi afite umwaka ntwite inda yari afite umwaka n'amezi atatu ntwite inda y'amezi atatu nanone nubwo buryo ndi umumama w'abana batatu turatandukana ndagenda nyine nawe ajya mu bindi
yego naje kuba mu abana batatu yo gusa ni byiza ko mama nishema ni byiza nibaza ko nta kintu gishimisha ko mu byinshi na kimwe na kimwe na kintu gishimwe ubona kana kakita mami unzerere iki mami ibi nibi uba wumva wumva yo feeling na wote wabyumva ariko ni babyumva gusa yenda dashaka ko muri story yawe tugirame inama abana cyambere urumva ko abagabo still barahemuka sibyo uribaza nk'uwa mbere muravugana ne ndurekare nanubwa nanubwa muzi ibazo mu papa umeze gutyo uwo wa kabiri ntaga muna aheruka wakokana ngo mitesi gafite umwe nyine icyo gemva afite umwaka n'amezi atatu utwite n'undi mwite uwo nabyaye ntaga muzi n'uwo najyanye muheruka icyo gihe kandi mbamaze kuba abana bakuru bamaze kugira hejuru kandi iteka abana barakoza papa ah hari igihe nagiye mu kazi ngarutse nakoraga hari mu mugi ngarutse umwana numva arambwiye ko akundusiga abana ku baturanyi kinese mami ko bagine tubatubwiye ngo ugiye kutuzana papa wacu ari hehe ndabure abwiye gute ngo ugiye kutuzana papa wacu ndababwiye ati rero papa wanyu nasanze yagiye nawe ku kazi namubuze ariko nzamuzana ubunyine buri munsi baba bategereje ko papa nzamuzana urumva ni igikomere ku bana kandi nawe ubwawe iyo babikubaza uba wumva ari nawe none se sweetheart iyo urebye ikibazo ubona ikibazo ari abakobwa cyangwa ikibazo ni abahungu ikibazo njye ukuntu mbibona akenshi simvuze ko abakobwa ari beza pe ibyo simbihamije harimo ababi harimo n'abeza ariko la majority abagabo nibo babera abakobwa babi kuko abagabo benshi bahunga inshingano cyane se abagabo bacu mwakijijwe umugabo utwite nta n'ikintu mwavugana sibyo n'umwana ukiri muto umwana ugikeneye pampa ugikeneye serena nta kintu mwavugana reka nta n'ubwari uwanjye ake aya amaze gukura urihambira nka mama ukamurera ukamuha uburere ukamwishyura amashuri ibyo wakora byose niyo atarya ukavuga ngo umwana ajye ku ishuri umwana yakwigira hejuru ukabona papa yabonetse uziko ibyo ufite kubera ko tugana n'abamama benshi nyine abasingo madazi usanga nyine tu iyo twite betipa ahita yigendera sibyo noneho batinya inshingano barazanga hamwe iyo umwana amaze kumera neza undi hari abana hari umwana ubundi urinjira bashimisha bien sur sibyo ariko ruravuna tu noneho iyo umwana amaze kugera ahantu ari muri senka aricyo cyane watuma gifungira ibisatsi ari cyiza ari igitipe cyogoshe neza abapapa barigarura ubundi baba bagiye baragaruka gatangira kuvuga ati wamaha umwana nkamusohoka wamujyana ese ko wanze kumusohoka umwanzi mbere ubu akuze nibwo ubonye ko ari mwiza sasa nibwo ubonye ko neza musa none kuko akenshi bahita bavuga ko batanasa cyangwa se ntabwo tugira aje cyangwa za papa ngiye baranditse imana ireka nkubwire sibyo akabigasiga nka keza nuko kumara ngiye byageze aho mbona papa bahunga inshingano barasekeje sibyo ariko ntabwo tubateye amabuye oya tugomba kubaseka of course ntabwo ari bose sibyo nka papa wanjye ni papa mwiza sibyo nibyo ni ukuri ko mama tujye dutangira byose n'abandi ubwo nawe uza wawe beza turabazi ariko papa wo muri iki kinyejana cyo dupfukamunwa babaye bati I'm joking gusa ndashaka ko tugira inama abana b'abakobwa nyine ni iki bakwirinda kugira ngo batisanga muri ubwo buzima abana b'abakobwa njye bijya bimbabaza cyane kuko mba numva uwama nk'ibintu mba numva ntekereza bose nkagenda mbibatera nko mu dushinge niyo mpamvu turi aha ngaha kandi ndabizi neza ko abana bato bakurikira cyacu abana b'abakobwa mana mba numva nanabakubita kubera ko mba nabuze ukuntu nabivuga bibuke ko bajye bibuka ko iyo umuntu abyaye n'izindi nshingano akenshi tukabyara nta n'ubushobozi dufite tukabaho nabi n'abana bacu bakabaho nabi kubaho nabi bikaba nk'umurage icyo nababwira birinde abahungu bari hanze bafite akarimi karyoshye bafite ururimi bwo abesikoro umwesikoro ntajya kwiba burya ngo agukore mu mufuka reka arakubwira ukizanira arakubwira wowe ukamuhereza niko abahungu b'iki gihe bameze we arakubwira ukumva amagambo akubwira akakwereka ibikorwa nka kabiri ku ijana y'ibikorwa abakubwira akabikwereka
akabiri kwijano gahita ushiduka akavuga tuma nturi akenshi nta naho babagira baba akamujyana n'ahandi akajya umva ugasanga ntakinakora nawe ntacyo yimariye ugasanga ashutse umwana w'umukobwa wiberaga wendi wabo nabo batari mu buzima bwiza n'abari mu buzima bwiza barashukwa ugashukwa n'akantu gatoya gato kamafuti kakakwangiriza ubuzima bw'imyaka yose ukabaho nubwo uba wishimiye kuba mama nubwo rwose ufite umuntu waguturutse nubwo uba warazanye umuntu kwisi ariko ntago ubunezerewe mu mutima ku rundi ruhande abana b'abakobwa ndabagira inama yo kwirinda bakirinda abahungu b'iki gihe kuko kabisa birakomeye ya ni kuvuga ngo birinde ibishuko birinde ibishuko birinda akarimi kagira keza karyoshye k'abasore k'abasore b'iki gihe yes ibishuko amatelefone ibiki usanga ngo ngiye nitungiye gatoro ngende umumama w'abana batatu ariko ngira gatoroshi nta kintu bintwaye umwana w'imyaka 13-15 arashaka gukunda umva ya telefone hatari niyo umuhaye kamwe kugura 50 akubwira ati reka reka iyi telefone ngiye wapi ako se nanone yes abahungu bafite amakosa bafite akarimi karyoshye ese twibwe n'abakobwa ibyo byose hari ikintu bibi nibibashuka sibyo ubona ari iki gitera abakobwa nyine kuba bakumva mu buryo bworoshye ibishuko by'abahungu sibyo like nkuko wari ubivuze ngo usanga arakobwa ubu ngubu ntabwo yakomera telefone ya indi ya 50 par example sibyo ashaka 12 yasohotse uyu munsi sibyo ese ubona kwifuza cyane kwaca abana b'abakobwa bidatera kuba twahura n'ibishuko kubera ko usanga akenshi ari n'igihe usanga atari abana b'abasore tungana baduteye amada par example usanga ari n'ibisaza sibyo bubatse ngo ugasanga nk'umusaza cyangwa se umupapa ukuze aje kugushukisha utuntu nk'utwo dutelefone wavugaga kandi usanga ungana n'imfura ye cyabucura bwe usanga ahanini n'abakobwa tudashaka kugira ibintu byinshi tutarakorera bikaba ari byo bidutera kuba twaryamana n'abantu baturuta yego abakobwa mbona ikintu kinini gitera ibyo bintu akenshi ni ukutigira kumva ko badashoboye akumva ko buri kintu cyose azakigezwaho n'undi muntu wakumva ntago afite ubushake bwo gukora bwo gushaka ukuntu ubundi buzima yabamo utari ubwo gusabiriza ku bagabo cyangwa ku bahungu abakobwa benshi usanga afite abantu uha mugari ba James umuha ikarita umuha megabyte umuha telefone usohokana hari agakoti nabonye ngo abakobwa b'i Kigali ngo bafite bu based on na rutwe urumva rutwe ni wa wundi uzatera ibibazo sibyo wa wundi yaba atari proud ariko ari proud ibyamuhaka urumva abakobwa kenshi kugira ngo tugwe muri biriya bishuko biterwa no kutigira ikindi kandi turifuza tugira ishyari nkakubona nkabona uko nguko umeze nkavuga ati nanjye nshaka kumera nkawe kandi ubushobozi ntitubunganya nshuti noneho ninshaka kumera nkawe biratuma njya muri za ngeso cyangwa abahungu babankurura kujya abantu amafaranga nanjye mbasha kumera nka Grace kandi mu by'ukuri nagakwiye kunyurwa ntituzi kunyurwa nuko tumeze n'ibyo dufite mbona ari nacyo kintu dukwiye kwiga tukitekerezaho kuko imitima nama yacu biducira urubanza natwe dukwiye kwiga kumenya kwitekerezaho ndetse no kwakira uko tumeze tukanabishimira Imana tukareka kumva buri gihe ushaka kumera nka kanaka ushaka kumera nka kanaka uko ushaka kumera nka kanaka niko buri munsi ibitekerezo byawe bihinduka ndetse n'irari ry'amafaranga rikagukurura ukagenda gutyo kandi iyo bamaze kugutera inda nshuti nta n'igiceri cy'atanu wongera kubona uragenda ugacupira ni ukuvuga ngo abana bato ready tube twebwe wihangane ushake kuba nk'akanaka kubera ko hari ukuntu ubona ameze hari uburyo yabikoreyemo ahubwo we ukora cyane sibyo ugenze ibintu gake kugira ngo ubuzima bukomeze kuba bwiza ko naje gusanga ibaze nk'umuntu batereye inda kuri iPhone 6 kwa tugeze kuri 12 vuba batari ikibazo ibyiza biri imbere turi cyo gushidurwa bavuga gute gushiturwa gushiturwa ni ibintu byakakanya so fani ndashaka ko tugira inama abasingo mada cyangwa umusingo mada kuri ubu ngubu umaze kubyara
kiheba bakamuterera na kiheba akumva ko ubuzima burangiye harabo bashobora kwiyahura arabica abana harabakuramo kwera ko babona ko dok niba yaragufataga neza ukabumuzana ikibazo cy'inda akaita kubwira ko guhunga icingano n'ibintu byabo ukabona ko zicingano kuva ubuzima burarangiye ni nama wagira uwo musingo madam akenshi usanga turi traumatize ku bintu runaka reka mbanze mvugeho gatoya ku byanjye kugira mbone aho mpera nkunge nababwiye ko ndi umumama w'abana batatu njyewe na sinsanzwe nkora uturaka tumwe na tumwe nabasha kubaho n'abana banjye nkishyura inzu ya makeya nshoboye ejo wundi mu minsi yashize mbere ya corona baranye n'udufaranga nari narasevinze natubikuje ngo abana mbandikishe ku ishuri ni gihe bari bubyuke bajya ku ishuri bagurira ibikoresho nshake nakantu wenda gato nakora nagiye gukazi ngarutse nkubwiza ukuri uko nagiye nambaye nuko uretse akabrowse nahinduye inkweto ipantaro akabrowse niko nahinduye kuko nta kindi nasanze inzu banyimuye bimwe bita kwimura abana n'abasize mu baturanyi uko abana bambaye nisanga niko bambaye twinjiye mu nzu dukubitwa n'inkuba ariko twari dufite na piyave yaho hantu ngomba kuyivamo revensis mbona neza mbuza ahantu njya mva nanahamagaye abantu benshi mu mfashe ngende hanze n'abana batatu no bigeze nyuma ndabwe ibi ntabyo reka nshaka uko nabana nabohereza mu rugo kwa mama kuko nyimufite reka nshaka uko numba mwoherereza na teresa umucuruzi w'iyi wacu mu byaro arabanjyana muri cyacu modoka cy'abacuruzi yaje gucuruza ngo imyumbati na abashyiramo inyuma namubwiye ati bajyana na kigingi wawe bapfa kumugeraho arabanjyanira kugira ngo basi nubwo nawo ntagihari ariko basi baryame mu nzu nuko nshingiye kuri ibyo ngibyo ubu se muri kubona ntari guseka mba numva nta big deal ibihari icyo nabwira uwo musingo mada aka kanya uri kutwumva nakomere ntari wenyine turahari tubereranyeho gufashanya kubaho no kubana na buri iki uzaba ugifite uyazaba gifite undi azaba gifite dutezanye imbere nk'abagore twishyire hamwe twumve ko dushobora ndetse na wa mugabo wamuhemukiye ajya mubona avuga ati sinari iyo nza kumenya ko ari kuri bizagenda sinari kumutererana uwo musingo mada yihangane afata umwana akomere ku mwana nshuti yanjye umwana araryo umwana ni umugisha hari n'igihe ibyo yumva atekereza byose yumva yanakwiyahura kuko nanjye byambayeho ugira gahinda ukumva ubuzima urabwanze ariko byose tubishozwa n'Imana ni ukwihangana tugakomera tukarenga ibyo bihe tugashaka ubundi buzima mu mutwe yacu akenshi abantu bagira gahinda kenshi gutyo n'umuntu udafite ikintu cyo gukora iyo ufite ikintu cyo gukora uwita ku mwana wawe mu bushobozi ubwo ari bwo bwose Imana iyo yaguhaye umwana ibizi nuko ntagomba kubaho kandi bitagoranye umva uwo musingo mada mugenzi wanjye ndamugira inama aka kanya yo kumva ko ashoboye ave mu gahinda akomere akore aseke kuko niyo uri guseka nshuti yanjye abanzi barababara kuko akenshi nk'umugabo warabukoreye ibyo bintu aba yaragambiriye kukubabaza akenshi ni nacyo baba bagambiriye avuga ati nzakubabaza wowe uzicuza ariko burya iyo umuntu yagambiriye kukubabaza wowe ukamwereka kuri guseka arababara akumva ko yatsinzwe kandi ko kuba watsinze wowe ariko iyo yakubabaje nawe ukamwereka koko waheranywe n'ako gahinda wababaye ukanarira mu maso ye njye sinarira imbere y'umugabo sinarira sinanamutakambira reka tugomba kwigira namubwira turabizi hagena imana genda nanjye ndashaka ukuntu mbaho n'abana kandi byose n'Imana iradushoboza umusingo madana areke guheranwa n'agahinda azajya ahora aseka yumva ku mutima we hakeye ibyo bintu by'ibitekerezo abyibagize kuko ibintu bibabaza abantu ni byinshi mu buzima ni byinshi ko ngendaza nkakubwira nawe ukambwira nkasanga njyewe burya nta n'ikibazo mfite nibyo hari ikibazo ukumva ko wabuziye igihumbi wowe ugiye gusanga nabuze ijana cyane rwose niyo mpamvu kuganira biviramo kwiyakira ikindi kandi njye mba numva
ma numva nta mpamvu nanone yo kwiringira umwana w'umuntu cyane no by'umwari ku mugabo sibyo hari umugani nyenya nikiranga muri siruma davibe go akimugabo kazi mvuri siko wabivuga ariko ngera uhimbye sibyo ndumuhanzi ngomba guhimba sibyo gusa nanone nta mpamvu kuba ngo yaragutereranye ese simushaka kubana Imana ikamwisubiza birashoboka no simwisubije n'ubundi niwasigara ufite inshingano nge nibyo nabwiye niyo mpamvu utagomba kwita ngo umuhungu yagutereranya yagutanga nge nabwiye n'abashuti banjye ndahabwiye ati reka mbabwire umuntu niba kubabaje niba gutereranya mu mutima wawe mwice baho nkaho adahari we umva ko ushaka no kuvaho by'ubuzima Imana cyane rwose mu mutima kumwica nta wundi bugome wowe ishyiremo ko ntawe uhari kandi adahari wagera ku kintu runaka komeza ujye mbere wumve ko mu mutima wawe yapfuye ni muhuru uzamusuhuze bite ni byiza nawe kugirira impuhwe agufashe natanabikora nabyo nyagasana azabimwibariza ibyo ntago ari twe tujajinga abantu azabwa bafite impamvu ye yabikoze ariko impamvu y'amafuti impamvu yo kwanga umwana n'ejo bundi narabivuze amakosa yose yose wowe umugabo cyangwa umugore cyangwa umukobwa cyangwa umuhungu mwagirirana ese umwana ni irihe kosa rye nge nicyo kintu kimbabaza kimaza nkabona abana nge njya mbirebera ku bana banjye abana bakura babona abandi bana bafite ba papa abandi bana ba papa barabasohokana abandi bana ba papa babashimisha nubwo yaba ari umukene papa bakunda umwana akenshi abana bafite ba papa nyine babo barabibona ariko we nyine akicara akavuga nge siko nta papa ngira cyangwa agahita avuga ese ubundi mami wazatuza ni papa wacu yagiye he kibaza umwana w'imyaka itatu umwana w'imyaka ine kumbwira ngo nzamuzaneye papa ari kujya mu byari mu muhereze uzamutereshaje none se nge noneho papa wa sindanahura nawe ariko ubanza tunahuye ubanza nta egukoma niyo nakoresha n'indi telefone nka mama ahita kupa acyumva ko ari ijwi ryanjye ahita kupa ese mu bureka amabwire sibyo ushobora wenda kuba feelings irashira ku muntu sibyo ushobora kuba mwarakundana sibyo akumva wenda ntakigukunda sibyo byibuze yakoreye umwana wenda wo niba atakivuganye yes nibyo mvuga bari abapapa bareke ntago natwe reka ntitukibakunda sibyo wenda natwe imitima yacu yarahinduye sibyo ariko reka umwana habe victime ya papa na mama sibyo nibyo ndi kumufatanyirize hamwe ntibivuze ngo ntabwo bisaba kugira ngo murere umwana ko musubirana kubera ko ngo tunarigera mukundane mubane mu nzu nonono ni hano kera tukiga muri primaire ariko nabandika ngo babyeyi dufatanyije kurera sibyo babyeyi dufatanyije kurera sibyo dufatanye inshingano uyu munsi umwana akubone abone presence yawe abone affection yawe nanjye shagaruka iwanjye ukinizaho nanjye nkinizanjye sibyo ariko ku mwana cyaca umuntu waduhuje kumva ko nta papa agira kandi uhari mu by'ukuri n'agahinda gakabije so rero numva ko abagabo bagomba kwisubira sibyo kandi sitatu wakoze cyane kutuganiriza kuduha inama kuriha abana b'abakobwa abapapa ndetse n'aba single mothers ndetse no kudushyira story yawe amahoro n'imigisha bikubeho kandi ndakwifuriza kwaguka kandi ndazi ko neza ko Imana ihari ikunda abasingo madazi by'umwihariko Imana ikunda abana bato ntacyo tuzajya turinda ku bana bacu ko Imana gusa natwe dukunda by the way so duheraho umugisha rero ndakwifuriza amahoro n'imigisha ukomeze waguke imigisha itonde umurongo iza mu nzira zawe muri buri gace kose k'ubuzima wabashe kurera umwana wawe ndetse ibyo wifuza byose bimpamo wakoze cyane kudusura mu isi mwakoze nanjye abasingo mada ndabakunda kandi turashoboye turashoboye cyane tugomba kubyihingamo cyane bizaza mwakoze cyane kubana natwe muri single mother vibe na ubutaha ndagusaba gukora subscribe niba utarayikora ndetse ukore like comment na share kugira ngo ibiganiro byacu bigere ku bantu benshi ndetse ushaka kuri umu single mother cyangwa se ufite inama ibitekerezo ushaka kuduha ushaka kutwandikira kuri nimero iri aho ngaho kuri screen ndetse single mother vibe ica kuri youtube channel yanjye nyine ya Grace Abayizera ndetse ica kuri BTN ku cyumweru saa moya n'igice kugeza saa mbiri z'ijoro ndasaba kudacikwa n'ikiganiro simu mada vayibu Diamantogenics ni kampani ifotora abana bato
ushaka kuri mama ushaka gufotora abana bawe muzana muri jya matgenics turafotora turadekora ibirori by'abana by'umwarika amasabukuru twambika abana nyenda y'ibirori ukeneye izo service rero ushaka kutwandikira kuri iyo nimero hari kuri screen cyangwa kuri iyo Instagram ya jya matgenics murakoze cyane amoronye gusanye akomeza abane namwe muraho neza ni Young Grace muri kiganiro kitwa Single Mother Vibe Single Mother Vibe nganira n'aba single mothers biteje imbere aho dusangizanya experience kugira ngo abana bato bigireho uburyo hakwirinda zato natwe zidateganyijwe kubera kusanga ari ikibazo cyugarije igihugu cyacu aho ba mama bacu baboneza urubyaro tw'abana bato tukarwongera ni ikibazo rero gihangayikishije igihugu niyo mpamvu Single Mother Vibe duhari kugira ngo tuganire dusangize abana bato bakiri munsi yacu batarabyara kugira ngo birinde ibishuko twe twahuye nabyo kugira ngo batazahura nabyo Siguma davabe nanone tuganira n'abapapa bamwe batera inda abakobwa bakabihakana cyangwa se bagahunga inshingano turishara tukaganira tukamenya iki kibazo n'abakobwa cyangwa n'abahungu Siguma davabe cha kuri YouTube channel yange ari Young Grace Wizera ndetse izagije kuri BTN ku cyumweru kusaha moya n'igice kugeza isambirizo sho ndabasaba kudacikwa n'ikiganiro Siguma davabe kuri BTN murakoze cyane amahoro ya nyagasani akomeza abane